Mwiriwe neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringabo. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringoma. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiribihe. Abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho Uwiteka usumba byose, ise y'ibifite imyuka byose, abahe umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho. Uhoraho abarinde umubi n'abana be n'imigambi ye yose. Ndabasuhuje bana b'umubi. Uhoraho abababarire kandi abaturinde. Twatangiye ibiganiro bya Chakra mbabwira ko mwakwitegura guma mu karere cyangwa se guma mu rugo n'ibindi. Guma mu karere ejo mwarayumvishe, hari abatashye, hari abagize gute, uyu munsi yagiyeho. Mwahawe akanya ko gutaha. Ibyo ni ibintu byiza, ntabwo bigitungurana ngo abantu bagume mu rugo bitunguranye, cyangwa ngo abantu bagume mu karere bitunguranye. Experience leta igenda igira ituma tubyungukiramo, bikadufasha nk'abaturage nyine bagomba kuguma mu karere aho bari. Rero mu nzira y'ubuhanuzi byo mwitegure ko iyi guma mu karere ndetse n'iyi guma mu rugo igiye kuza, kuko abanyeshuri nibagera mu rugo byo hazabaho na guma mu rugo. Mwakwitegura, mutegure ubugingo bwanyu, mutegure roho zanyu, mutegure imibiri yanyu mu nzira zose zishoboka. Mwongere kandi mukomeze, ntimuhweme, musabire umuvandimwe Karasira Aimable, mumwoherezeho imbaraga z'urukundo, mumwoherezeho imbaraga z'umucyo, imbaraga z'urumuri ruva ku Uwiteka. Mumusabire mu bihe bikomeye arimo, abe intwari, akomere, kandi niba ari utaha atahe amahoro. Mwumvishe ko anarwaye, kandi niba ari ukira akire, byose bibeho kuko Uhoraho usumba byose. Kimwe nk'uko njye ndizera ko hari n'inzira byacamo leta yacu ikamugirira impuhwe, ikamubabarira. Byose njyewe ndizera, kandi ikibaye uko kibaye kiba gifite impamvu n'uburyo bwabyo, ntabwo mbitindaho. Mumusabire, mumwoherezeho imbaraga z'umucyo, munisabira, munasenga cyane cyane cyane. Ufite amaso arabona, ufite amatwi arumva, kandi ufite gutekereza yiha ibisubizo atabajije. Ndagira ngo rero mbamenyeshe ko nanone muri iyi nzira yo kwiga za Chakra, niba twize Chakra ya mbere, nkababwira ko kuyifungura ushobora gukoresha iya kabiri n'iya gatatu, ntabwo mba mbabwiye uburyo umuntu azifungura. Hari umuvandimwe umaze kunyibutsa icyo ngicyo, ariko n'ubundi cyari kiri mu nyigisho cy'uko tugomba, byari ngombwa ko mbabwira ko muziga uko umuntu azifungura. Nagiye mbabwira amabuye, ayo mabuye akorana na Chakra biba bikwiye ko urishaka hakiri kare. Ikindi mu buryo bubiri buba buriho, haba hari Chakra ifunze
cyangwa haba hari chakra ifunguye cyane. Iyo ifunze hari uburyo bwo kuyifungura. Iyo ifunguye cyane hari uburyo bwo kuyiha impagarike ikajya ku kigero gikwiye. Ibyo byose tuzavyiga uko mugomba kujya muzifungura. Uyu munsi tugeze kuri chakra ya gatandatu. Iyi chakra yitwa sixième chakra cyangwa yitwa chakra du troisième œil. Iyo chakra y'ijisho rya gatatu, chakra frontal, chakra yo mu gahanga, chakra du commandement, chakra y'imitegekere, œil de la sagesse, ijisho ry'ubwenge, œil interne, ijisho ry'imbere. Mu gisanskrit yitwa ajna. Iba hehe? Iba hagati ibi bitsike biba hejuru y'amaso. Niba ari ibitsike byasitewe cyaranacanga sinjya ntandukanya ibitsike n'ingohe. Ingohe ndumva ari ziba tuba ku maso tujya tuga mu jisho. Hanyuma ibitsike n'ibyo bindi bitambitse hano nkabyo bindi bajya bishushanyaho. Hagati ahangaha mu gahanga hagati yabyo niho ijisho rya gatatu riba, ni naho iyo chakra iba. Bikagenda bigapika inyuma kuri grande pinéale. Ibara ryayo ni bleu violacé, ni ubururu burimo ibara rya violette, ni violet cyangwa se ni jaune umuhondo. Icyerekezo cyayo ku bagore ahangaha iyi chakra yo yerekeza mu cyerekezo cy'inshinge z'isaha zerekezamo, ariko ku bagabo yerekeza mu cyerekezo gitandukanye n'icyo inshinge z'isaha zerekezamo. Fonction sensorielle. Iyi chakra aho itandukaniye n'izindi, iyi sixième chakra iri en corrélation avec tous les sens ainsi qu'avec les perceptions extrasensorielles. Ni ukuvuga ngo iyi chakra ikorana na sense zose. Ukoresha izo sense: kureba, kumva, guhumurirwa, gukora no kuryoherwa. Zose ikorana nazo, ariko ikorana n'icyo bita perception extrasensorielle, uburyo umuntu yumva akanamenya ibintu biri hakurya y'izo sense kandi akabyumva neza nk'ubireba, nk'ubyumva, nk'ubikoraho mu buryo bufatika. Umuryango wayo cyangwa porte aurique ni ukuvuga ni iyihe ora ikorana n'umubiri wa muri ya mibiri irindwi witwa le corps mental. Ihame ryayo, iyi chakra y'ijisho rya gatatu yitwa n'ubundi chakra cérébral, ni ukuvuga ikoresha ubwonko mu rwego rwo hejuru. Aha ni icyicaro cy'ubwenge, ni icyicaro cyo kwibuka no gufata mu mutwe, ni icyicaro cy'ubushobozi bwo gusesengura ibintu no kubishyira mu mujyo wabyo, ni icyicaro cyo kumva ibintu uko bifatika mu mubiri ndetse no mu marangamutima, mu kuvumbura, mu bitekerezo, mu guhanga, mu bushake no mu mujyo w'ibifatika mu nzira bigendamo. Ahangaha niho hari akayungirizo, hari akayungirizo kayungurura ibyo umuntu yakira biva muri za nzira eshanu, za sense eshanu umuntu agira, ndetse n'ibiva hakurya yabyo uko umuntu abyumva. Ahangaha ifite ibyo ihuza biva mu byo wize nk'ubumenyi, ibyo wize mu nzira y'umwuka, amarangamutima wavukanye, ibyo wafashe nk'ihame biva muri sosiyete ndetse no mu muco, n'ibyo wowe ubwawe uba uzi wimenyeye ku giti cyawe umaze kuba mukuru, ukabigeraho experience ubu nararibonye. Izi nizo zitwa perception intégrée et catalysée. Ni perception ziba zarinjijwe muri wowe uzizi neza, ni ibintu uba wumva warumvisha. Urugero, hariho ikintu ushobora kuvuga uti ngewe nigeze kumva ikintu runaka, ndabyumva ko gihari,
nigeze kumva umuntu amvugisha cyangwa hari umwuka wanciyeho ndawumva ko unciyeho numva ngize ubwoba kandi uwo mwuka ariko nawe nubwo nagize ubwoba sinagize ubwoba bwirukanka cyangwa bugira gute narabyumvishe ko hari numva ngize ubwoba kuko ufite imbaraga nyinshi ariko nawe nkumva ndishimye nkumva mumeze ukuntu nigeze kurota iki n'iki bukeye nkibona gutya na gutya nabonye gutyo ni ibintu umuntu abona bidasanzwe ariko akabibika bidafite aho bihuriye n'ibyo yize mu bumenyi bidafite aho bihuriye n'ibyo yize mu burere ndangamuco cyangwa ndangagihugu ndangakarere ndangamadini cyangwa n'ibindi izi ni zo perception intégrée kandi ziba zigerekeranye zerekezwa kuri chakra zindi zikongera zigasohoka zerekera hanze mu nzira ya communication gusabana n'abandi sentiment ibyiyumviro byawe force cosmique ndetse n'imbaraga zo mu isanzure ubundi bikajya imbere muri wowe bigatuma ugira icyo bita comprehension de soi ahangaha ni uburyo wiyumva comprehension de soi no kwiyumva ntabwo ari kuvuga ngo ndumva ameze neza cyangwa oya kureba ibintu ujya ukora kureba imigenzereze yawe kureba amakosa yawe kureba ibyiza byawe nkuko bavuga ngo kanaka ibyo yakoze ndamwumva nawe ibyo wakoze ukiyumva ndabyumva impamvu nabikoze ahangaha hakazamo imbaraga zo kurwanya indwara kongera imbaraga mu mikorere y'imbaraga z'umwimerere w'umubiri ariko no kurwanya gukunda ibintu iri jisho rya gatatu ni aho umuntu amenyera ko ariho nk'umwuka n'inzira y'umwuka abamo iby'umubiri n'ibifatika bikajya hariya iby'ubwenge bikajya hariya nuko iyi chakra gatandatu nanone niyo yerekana uburyo dutera imbere mu mpande zose zitandukanye kugira ngo tugire impinduka nziza tuzana mu buzima bwacu iyi chakra niyo chakra ituma bya bindi twumvira hakurya y'umubiri ibyo twumvira hakurya y'inzozi ibyo twumvira hakurya y'ibifatika bya bindi bidasanzwe twumva ababonekerwa abarondora abagira icyo bita la clairvoyance abagira intuition abagira capacité télépathique kubasha kuvugana n'umuntu mutari kumwe intuition kumvira hakurya y'ibyumvikana clairvoyance kubasha kureba ibintu ukamenya uko biri ukarondora ikintu uko kiri mu buryo kugira ubushobozi bwo kumenya ibihishwe iki ni ikintu cyiza cyane bavandimwe niba hari ibintu bishimisha n'ibi ngibi iyi chakra ya gatandatu niyo ibikora iyi chakra iyo uyikozeho umurimo mwiza uyagura uyifungura ukayifatanya n'iy'umwuka n'iy'umutima plutôt yongera imbaraga umubiri mu kurwanya indwara kandi ukaba wabasha kuvura à distance mve iki kintu bavandimwe donc il travaille en couplage avec le chakra du cœur. Il donne de la puissance aux énergies qui combattent les maladies et permet les guérisons à distance. Ibi ngibi abantu ntabwo bajya babyumva twaguye harehare ariko biriho ntabwo bibuza ko biriho mu buryo bufatika nko kureba igiti hariya iyo uyifunguye neza ukayifungura ikorana na chakra yo ku mutima ndende twabonye ituma ubasha mu buryo bufatika ituma ubasha kurwanya indwara ziri mu mubiri ukagira imbaraga zidasanzwe zituma ushobora gukora icyo bita guérison à distance kuvura umuntu ari kure yawe
iri jisho rya gatatu ku bantu benshi rikora neza ariko batabizi. Kugira ngo bimenye ukoresha icyo bita travail introspectif régulier, ni ukuvuga ni umurimo ukora wiyerekezaho muri wowe, kwimenya imbere muri wowe, ukabikora ubudasiba, hanyuma noneho ukayifungura no mu nzira y'ubushake bwawe, nubwo yari ifunguye ariko ukayifungura mu nzira y'ubushake bwawe, ubizi, ubishaka, noneho ku buryo imitekerereze yawe n'ubwenge bizamuka bikajya hejuru. Aha niho umuntu ashobora kugira muri niveau de compétence muri recherche scientifique iri hejuru cyane, donc umuntu akagira ubwenge mu bintu by'ubushakashatsi akajya hejuru cyane, agakora ubushakashatsi budasanzwe, aho ashobora kugira icyo bita la maîtrise et la compréhension des concepts philosophiques. Donc kubasha gutegeka no kuyobora no kumva neza amahame mu bya filozofiya, mu by'imibare ndetse no mu by'amadini, ukabasha kubyumva neza icyo bigamije, aho biva n'aho bijya. Ariko tutagenda muri ibyo ngibyo, ituma ubasha kwegeranya ibitekerezo byawe ndetse n'ibyo we wamenyeye mu nzira yo kumvira hakurya y'ibifatika, nabyo ukabizana bikaba ibikugize, noneho ukabasha kubona igice kitagaragara cy'ibintu biriho. Ubasha kubona igice kitagaragara cy'ibintu biriho, ukabona ibyiza bihishe bitagaragara, ukabona n'imitego ahatagaragara yihisheyo. Iyi chakra ni umuryango kuri wa mubiri witwa corps mental. Niyo mpamvu ariyo ugomba gukoraho umurimo ubudasiba, kugira ngo umubiri wawe w'imitekerereze w'imbere ube uri mu cyo bita haute fréquence vibratoire, ni ukuvuga muri ya minyeganyego yo hejuru, muri fréquence zo hejuru za vibration yo hejuru cyane, kugira ngo ubashe kujya mu nzira y'umwuka igana ku cyo bita le corps causal. Aha ni ukuvuga ngo ugutera imbere kwa corps mental yawe bituma wongera imbaraga corps causal yawe. Iyo ni n'undi mubiri nanone muri ya yindi irindwi itugize. Fonction physique nk'ibyo ikora mu mubiri. Iyi chakra ya gatandatu cyangwa troisième œil ikontrola icyo bita le système nerveux céphalorachidien, niyo iyobora ibyo umuntu akora ku bushake byose, niyo yarumuniza icyo bita les sécrétions des glandes, ibyibika biba muri za glande mu mubiri wose, kandi n'uburyo bikora. Ikora par proximité mu maso, mu nzira yo kuba ituranye no mu maso, donc mu buranga bwacu ifite igihe hakora bifatika, uko ugaragara mu maso, waba wishimye cyangwa ubabaye, uguhuza, ugukora ko mu maso, ukw'izuru, ukwa sinusi, ukw'amaso, ukw'amatwi, perception sensitive et extrasensorielle, ugukora kwa cervelle ndetse n'inzira y'impagarike cyangwa se le sens de l'équilibre. Iyo iyi chakra ifunguye cyane, umuntu agira icyo bita tendance à l'intellectualisation excessive de la moindre chose. Ni ukuvuga ngo uravuga uti igiti, umuntu agahita akubwira ati igiti buriya narabyize bimeze gutya na gutya, amazi yo nyazi cyane gutya na gutya. Ni I know more, wa wundi wigira I know more cyangwa se nyirandabizi mu bintu byose, icyo uvuze cyose akubwira ko akizi. Umuntu ufite chakra ifunguye cyane, ibintu byose abijyamo, hanyuma noneho agatangira kwigira mystique, umuntu udasanzwe uba hariya mu bintu, akakubwira ati jyewe Imana yampaye idini ridasanzwe, ni jyewe ufite ibi n'ibi n'ibi. Aha ngaha ni hahandi ubona abitwa
b'abashumba b'amatorero bagenda bakagwa mu kintu cyo kwifata nk'Imana, akajya akubwira ko yahoranye n'Imana mu kanya baganira, iramubwira ngo wowe nkwemereye ibi n'ibi n'ibi. Hari umuntu nigeze kubona umwana w'umubi wajyaga abwira abo ayobora mu itorero ngo Imana yamwemereye kujya asambanya abagore, ngo we ngo arabyemerewe, ngo ntabwo ameze nk'abandi bantu ku isi, ngo akabwira abagore ko abavura amahembe, hanyuma akajya amukorakora ngo rimanuka ryagera mu gitsina akamushyiramo icye atumye kuvanjemo, wakamuhindura umugaragu w'imibonano, nuko akabayobora gutyo. Ubu ngubu naramubonye n'amaso, hari na benshi bamuzi. Ariko iyo umuntu ageze aho avuga yuko Imana yamwemereye gukora ibyaha runaka, ko avugana nayo buri kanya, ko agira gute, ngira ngo murumva ibintu. Umuntu ugiye kumusura yararyamye, arabyutse ahita akubwira ati mu kanya utari waza Imana yakongeye ikintu. Ejo kamutungura ati uzi ko mu kanya ndi mu ishyamba Imana yakongeye ikintu. Igihe cyose uzamusurira azakubwira ko Imana yamubwiye ikintu kuri wowe cyangwa akubwira ko Imana ikimubwiye muri uwo mwanya. Nabo ngabo rero chakra zabuze, chakra gatatu ibifunguye cyane, hanyuma akagwa mu kintu cy'ubuyobe kibi cyane. Iyi ni ikimenyetso cya gatanu kigaragaza abana b'umubi, batangira kuvanga ingeso zabo, batangira kuvanga imico yabo, akamenyero kabo, ibyaha byabo, gukiranirwa kwabo no gucumura kwabo, batangira kubishyira ku Uwiteka ko ari we wabibemereye, kandi ko kuri bo atari icyaha. Abo ngabo n'abana b'umubi mu nzira yabo, mu gihe cyabo, mu muhamagaro wabo, ndetse no mu murari babamo batajya bavamo. Ahangaha uyu muntu agira icyo bita complexe de supériorité intellectuelle, mépris des autres, arrogance. Ni ukuvuga ahora yumva ari hejuru y'abandi mu bwenge, agasuzugura abandi bose kandi akagira ubwibone. Akunda kugwa nanone mu kintu cyo kutabasha kumvikana n'abandi bantu neza. Uwo bahuye ashaka kumutsikamira, uwo baganira iby'umwuka ahita amwumvisha uburyo amuri hejuru. Abo bantu muzababona ku maradiyo birirwaho n'amateleviziyo, aho umuntu yirirwa avuga ko we mu nzira y'umwuka ntawe ukurikira, ko we ari uri mukuri, nuko akora yumva ko ari ubitse ukuri wenyine, ko akandi kantu kamuranga kibanga. Uyu muntu nta buntu agira, ntagira ubuntu namba. Kumwigisha gutanga no guhatiriza, kumwigisha gutanga no guhatiriza, ndetse muranatongana, ariko we akanakubwira ko gutanga we abigira, ariko iteka ugasanga urabimuhatira, cyangwa se ugasanga arabikora kuko abandi babikoze, agahita anavuga ko yari yabiteguye, agahita avuga ko yari no kubikora, agahita anatanga n'ingero z'uko asanzwe abikora. Aha haba harimo ubuyobe mu mitekerereze ye atabasha kubona, aba yarayobejwe n'ibyo bintu. Uburozi bwa apusinto yanyweye mu madini cyangwa se mu bindi bintu, mu zindi nzira z'imyuka yize, buba bwaramuyobeje atakibasha kubona aho agwa. Aba yarasigaje ukuguru kumwe ngo n'ukundi kujye mu mwobo, muri za mpumyi ziyobowe n'izindi. Uburozi buba bwarabaye bwinshi cyane ku buryo aba ari incapable yo gusezisa la vérité, la pure vérité. Ntabwo aba abasha kugira ngo ukuri mu buryo bw'umwimerere wako akwakire. Aba afite icyo yateguye kivuga ko yari abirimo, byari ibye nawe yari kubikora, ntabwo ajya kusorwa. Ariko ikintu cy'umwihariko bagira, ntajya atanga. Ahangaha niho ujya ubona aba bagabo batwigishaga yoga, iyo bagwaga muri iki kintu cya mysticisme, akubwira ko ari mu nzira y'umwuka ko akomeye cyane,
umuntu yamusaba akamwima akamubwira ati uyu ntabwo ashobora kumuha, uyu ahetse ibi n'ibi n'ibi ni mubi, n'uyu ntabwo ashobora gutanga. Abaguru b'amasekite ya yoga atandukanye nicyo kikubwira ubuyobe bwabo. Nta neza bagira, nta rukundo, gutanga byarabananiye. Hanyuma rero kongera kuyiha impagarike, ukora kuri chakra du sexe hamwe na chakra ya plexus solaire. Iyo iyi chakra ifunze rero cyangwa se irimo amapfundo, uyu ntabwo abasha gutekereza ikintu cyose cy'ubwenge, ibintu bijyanye n'umuco n'ubwenge n'ubumenyi ndetse no kugira amatsiko kiba cyaramuvuyeho. Icyitwa inyigisho z'umwuka cyose arasunika, yemera ibyo yatamitswe buhumyi, akunda ibintu mu buryo bw'umurengera cyane, kandi akunda n'ibyishimo by'umubiri mu buryo buri hejuru. Ntabwo ashobora kugira ikintu cya intuition na perception extrasensorielle, ntabwo bimubamo. Ni wa muntu ubaho atajya arota na rimwe, ariko imishinga ye ikaba iyo gutwara iby'abandi no kwambura no kwiba no kwica no kugambana n'ibyo ngibyo. Ahora yumva ari hasi y'abandi, kandi muri sosiyete yitwara nk'intama, yitwara nk'urengana, uwo bahora barenganya buri gihe. Uyu iteka yakira ibintu bijyanye n'ibitekerezo byashyizweho n'abandi, akagendera muri za prejije ndimanza, ntagira personalite, ntabwo azi kureba ibintu ngo abijore, nta libre arbitre agira, usanga agendera ku byanditse, agendera ku byashyizweho n'abariya. Hari abanyabwenge babitekereje, nibyo tugomba kugenderaho. Ntabwo yatekereza ku kantu nk'ako ngako ni ukumukorera umusozi, ni ukumukorera ikirunga. Ikijyanye n'ubumenyi n'ubwenge ntabwo ari ibye. Mu nzira imwe kimwe n'izindi, iyi chakra y'ijisho rya gatatu bisaba yuko kuyifungura neza ukora umurimo ukomeye kuri chakra eshatu zo hasi, ni ukuvuga kuva kuri chakra racine ukagera kuri chakra du ventre na chakra ya plexus solaire. Izo zo hasi ukazikoraho. Amabuye wakoresha kuri chakra y'ijisho rya gatatu cyangwa chakra ya gatandatu cyangwa se ijisho rya gatatu nyine, hari amabuye afite ibara rya bleu violacé nk'uko nabivuze, afungura intuition. Aya ni apatite bleu, azurite, dimortierite, labradorite, lapis lazurite, opale noire, saphir bleu, sodalite, spinel bleu, tanzanite, tourmaline bleu ariyo bita indigorite na zircon starlite. Hanyuma ku mabuye afite ibara rya pierre violette, aya ngaya afungura icyitwa perception extrasensorielle, agafungura icyo bita sagesse, kumvira ahandi hantu, kumenya ibihishwe hakurya y'ibiriho, hakurya y'ibifatika, hakurya y'ubuzima, hakurya n'ubwenge, sagesse. Uzakoresha ibuye rya amethyste, karaoite, caroïte, corail violet, fluorite violette, opale blanche cyangwa noire, irisation violette, spinel violet, tanzanite, zircon violet. Naho kuri pierre jaune zo zifungura pensée rationnelle, intellectualisation. Uzakoresha ambre jaune clair, chrysobéryl jaune clair, citrine clair, dambyrite jaune, diamant jaune, fluorite jaune, aile de tigre, orthose, saphir jaune, scapolite jaune, jaune paille, ni scapolite jaune paille. Hanyuma sphalerite jaune, sphene, topaze imperiale. Mu buryo bw'umwihariko ariko uzakoresha ametrine violette na violette et jaune ndarome cristal. Ni gute rero?
ahangaha iyi ametrine uyikoresha mu ibara ryayo ry'umuhondo, umuhondo violet, muki mu ibuye ry'ibara rimwe. Nk'uko ushobora gufata amabuye afite ibara ry'umuhondo n'aya violet ukayashyira hamwe, ariko ubwo urumva ko rya rindi rya bleu violacé ritajemo. Hari ibyo ushobora kwiyaturiraho kugira ngo cyangwa affirmation kugira ngo ifunguke neza, unazamure vibration zawe. Ya mbere ni ukuvuga ngo je ne retiens pas les choses qui m'apportent peu de satisfaction en fait que le bonheur trouve place dans ma vie. Singumana ibintu bitama umunezero, bitanshimisha kugira ngo umunezero ubone umwanya mu buzima bwanjye. Ibyo bintu simbigumana. Ibintu bitagushimisha ntukabigumane. Bikumarira iki? Abantu bagira imbaraga mu mubiri, bagira imbaraga zo kwitegereza ibintu, bagira n'imbaraga zo kuresista, bakanoga ku bintu bagakomera. Iyo winjiye mu mishinga myinshi itandukanye kandi itaguha ibyishimo ari kugira ngo bakurebe, uzaba ufunga imbaraga zawe mu buryo bwo kwaguka. Ivandemo ibikorwa runaka ukora bikuremerera kandi bidafite icyo bikuzanira nk'ibyishimo, ariko witonde utazasiga ikintu inyuma yawe kizagukururukaho, nk'uko wamena icupa ugasiga ikimanyu inyuma, ejo ukahaca kikaba ariwe gikomeretsa. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu wakoraga bitakuzanira ibyishimo kandi bikugora, nubikuraho ubikureho, ubikuyeho ukubure byose ujugunye mu mwobo. Ntugire byose biri pending biri hariya. Oya, ahangaha uzaba uremye urubuga runini ushobora guhamagariramo umunezero n'ibyishimo, kandi ukabasha gutsinda mu cyo nakwita perspective globale, mu nzira yagutse. Reka imbaraga z'umwimerere zikurimo zikore, imbaraga ruremye zikurimo zikore. Uzakoresha irihe buye kugira ngo ibingibi ubigereho? No muri iyi affirmation cyangwa ikibuye yaturiyeho uzakoresha ibuye rya tourmaline. Ububani uzakoresha no bwa orange. Indi affirmation ni kuvuga ngo je fais toujours preuve d'ouverture, je me considère avec indulgence et je découvre mes véritables besoins. Mfunguye, ntabwo mfunze kuri uyu nguyu ngo mfunguke kuri uriya. Mpora mfunguye, ndakira, kandi ibyanjye mbirebana impuhwe, bigatuma mbasha kubona ibyo nkeneye nyabyo. Iyo uhora unyeganyega ukora cyane, wiyima umwanya wo gutekereza ngo umenye. Nanone kandi iyo ugiye hariya ukicara ngo ugiye gutekereza, nabwo ntabwo utera imbere. Igisubizo kiri hehe? Ujya mu cyo bita la moyenne intermédiaire. Iyi moyenne intermédiaire ni iki? Ni ugukora buri kintu mu rugero rukwiye ukarekeraho. Wikora ibintu ngo ubijyane mu murengera, wireke ibintu ngo ubijyane mu murengera. Guma muri moyenne intermédiaire. Niba hari icyo utangiye, iha umwanya wo kucyitegereza, unarebe ibyo umaze gukora ibyabaye byari byo nyabyo. Ibi ngibi bituma hari byinshi umenya bikwerekeyeho muri bya bindi wakoze mu gikorwa runaka watangije, kandi ushobora kumenya ibyo ukeneye ubutaha kugira ngo icyo gikorwa uzagikore neza. Ibi ngibi bituma ushobora kwiyakira, kwakira, kumenya ibyo ukeneye nyabyo, bityo ukagira ibyishimo uko umunsi uhita ugenda winjira mu munezero. Uzakoresha ibuye rya opale, ububani uzakoresha kamomille. Hari affirmation yindi
ivuga ngo toutes les composantes de mon corps, de mon esprit et de mon âme travaillent de concert en toute harmonie. Ibice byose bigize umubiri wanjye, ibigize roho yanjye n'ibigize ubugingo bwanjye birakora byihuriza hamwe kandi mu bwuzuzanye. Iki ni kimwe mu byo ijisho rya gatatu rikora, ariyo iyi chakra ya gatandatu. Ku rwego rwawe ku giti cyawe no ku rwego rusange rw'abandi ndetse no ku rwego rwo mu isanzure, ibintu byose birahura. Buri kintu cyose gihura n'ikindi mu mwuzuzanyo, mu mwuzuzo rusange. Igihe cyose inarijye y'umuntu ku giti cye itagiye hejuru ngo ize izambye ibintu, hahandi umuntu aba afite ibyo bita vision limitative, afite ibintu areba bigarukira hariya, atareba kure ngo arenze izuru rye, afite ibyo yishimira byangiza abandi, afite ibyo acamo imanza bikomeretsa abandi. Iyo ibyo byose bitarimo, umubiri wawe, roho yawe n'ubugingo bwawe bikora byuzuzanya kandi bikakuzana mu munezero uhoraho. Mu mubiri, ijisho rya gatatu rigenzura neza uburyo uturemangingo two mu mubiri twose dukora, ku buryo buri karemangingo kaba kazi ibyo kagenewe gukora. Iyo kanseri ije mu mubiri wawe, ubwo akavuyo kaba gatangiye. Ahangaha niho uturemangingo tumwe tuva muri systeme créateur, mu nzira twagenewe gukoramo y'irema, tukikorera uko twishakiye. Ibyo bivamo igisubizo kiri negatif, donc un résultat globalement négatif. Ibintu nk'ibyo ngibyo bifite n'ahandi bibera. Mu nzira y'imitekerereze nibwo utangira kugira icyo bita comportement névrotique, psychotique et dépressif. Utangira kugira imyitwarire y'umunyamujinya, yo gusara no kugira za depression zidatuza. Mu nzira politike iyi anarchie, akakavuyo kajyana mu cyo bita anarchie. Umuntu akayobora ari umusazi, akabaho ngaho akamara abana, akagera gute yarataye umutwe yararangiye, akabayobora da. Mwajyaga mwumva bitwa babokasa baryaga abantu abana babo n'ibike ngo nampereri na ibuye wakoresha ni quartz enfumé, hanyuma ugakoresha ububani bwa benjoin. Ikindi wakwiyaturiyeho cyiza cyangwa indi affirmation positive ni ukuvuga ngo je reconnais les occasions de cultiver mon bonheur personnel dans chacune de mes expériences. Menya umwanya mpabwa wo kubiba umunezero wanjye bwite mu bunararibonye mpura nabwo buri gihe cyangwa ngenda ngira. Ubunararibonye bw'ubuzima bushobora kukuzanira ibyishimo cyangwa umubabaro. Akenshi ubwo bunararibonye usanga bwuzuyemo umubabaro mwinshi kurusha umunezero. Ariko experience uzagira iyo ariyo yose izakuviramo inyungu nuyiga uyitegereza neza, ureba ingaruka zayo kuri wowe nk'ubugingo. Iki ngiki nicyo njya nita apprentissage holistique. Ikintu cyose urimo ukora uhita ureba impact kiri bugire ku bugingo bwawe. Icyo ugiye gukora cyose iga uvuge aha ngiye gusura uyu muntu, afite ikibazo mu mubiri, ngiye gukora iki, muri roho ngiye gukora iki, mu bugingo ngiye gukora iki. Ibyo ni ibintu iyo ufashe umwanya wo kubitekereza ni ibintu byizana. Niki uri bumumarire mu mubiri, niki uri bumumarire muri roho.
niki uri bumumarire mu bugingo. Ibyo byose uri bukore wowe birakumarira iki? Niki biri bwubake mu mubiri wawe? Niki biri bwubake muri roho yawe no mu bugingo bwawe? Ahangaha nibwo umenya yuko ukwiye kujya kubaka muri mugenzi wawe ibyo ukeneye nawe, ukwiye kujya kubaka muri mugenzi wawe ibyo ukeneye nawe mu mubiri, ibyo ukeneye nawe muri roho n'ibyo ukeneye nawe mu bugingo. Iyi ni apprentissage holistique. Ahangaha niho wigira kugira neza bitagira inyungu iyo ari yo yose, kugira neza ukamenya ko mugenzi wawe ari wowe wundi. Aha niho umenya, turaza kubireba mu bimenyetso bikwereka yuko ijisho ryawe rya gatatu ryafungutse. Ahangaha niho umenyera neza yuko nta wundi uri ku isi utari wowe. Hari wowe, uriya niba uhari uri Mpetamacumu Claude, uriya ni Mpetamacumu Claude kabiri, uriya ni Mpetamacumu Claude gatatu, uriya ni Mpetamacumu Claude kane. Ahangaha niho umenya yuko nibyo bajya bigisha ngo ibyo wifuza kugirirwa nawe ubanze ubigirire abandi. Iyi ni apprentissage holistique. Urugero, iyo ushaka kwandika igitabo cyangwa se ushaka gukora conference cyangwa se wigisha abantu, ntago uba ukwiye kubyiga nk'uko abandi babikora, ahubwo uba ukwiye kumenya ko igitabo uri bucyandike wabanje gusohoka ukajya kureba hano hanze icyo gitabo ugiye kwandika niki kigiye gufasha, niki kiri hanze, niki ugiye kuvana hanze uri buzane mu gitabo, niki ikiri mu gitabo kiri bumarire uri bugisome. Ese noneho wowe ucyanditse bikumariye iki? Kwandika igitabo kugira ngo uzagurishe kuko wavuze mu bintu bitangaje ubona amafaranga, weya. Ikintu cyose ukora kigira umumaro mu mubiri, muri roho no mu bugingo bya mugenzi wawe, ariko bibe bigomba no kukimara muri wowe. Uko ni ukwiyumva, ukiha umwanya ukiyumva. Ukamenya impamvu hari ibintu runaka ukora, ukavuga uti ndabyumva koko, bya bindi njya nkora burya biterwa n'ibi ngibi, yobokana kandi amwumva, impamvu akora kuriya no kubera ibi. Uko wumva mugenzi wawe nawe iyumve, uyumve mu mubiri, muri roho no mu bugingo. Hari amakuru uba ugomba kujya gushakisha kugira ngo wandike igitabo cyawe. Ntabwo uba uzi igitabo cyawe ingaruka kizagira ku mitekerereze y'abantu mu mubiri, muri roho no mu bugingo. Ariko iyo ubashije kukirebera kuri angle ebyiri, ukabanza ugasohoka ukajya kureba amakuru y'ibikenewe biri hanze, ibyo abantu babuze mu mubiri, ibyo babuze muri roho, ibyo babuze mu bugingo, kandi ukaza gusanga nawe nibyo ukeneye. Iyo ucyanditse uba wahuje iby'umubiri n'isanzure, ibya roho n'isanzure, n'iby'ubugingo n'isanzure. Uba uri mu muhamagaro w'Imana kubera yuko mugenzi wawe niwe Mana ya mbere ikuri imbere. Kubera yuko niba udashobora kugirira neza mugenzi wawe ureba ngo umukunde, utazigera ukunda Imana utabonye. Ntabwo bishoboka. Iyo ugiye kugira icyo wigisha abantu, fata ubugingo bwawe ubanze ubuhuze n'ubugingo bwabo ugiye kwigisha. Fata roho yawe uyihuze na roho zabo ugiye kwigisha. Fata umubiri wawe uwuhuze n'umubiri wabo ugiye kwigisha. Aho ngaha bari bukumve bitabavunnye, kuko winjiye mu nzira imwe y'ukuri ihari yo kubumva no kwiyumva. Ariko niba utumva mugenzi wawe ibyo uzavuga, hariho uzabona bimureba, undi abone ntibimurebe. Niyo mpamvu ibyo ukora udakwiye
kugira ngo babyemere. Wirwana no byo ngibyo, no? Niba utangiye kurwana no kugira ngo babyemere nuko nyine hari aho bituzuye, ariko bishyiraho upfa kuba uzi ko wubahirije icyo mugenzi wawe akeneye mu mubiri, muri roho no mu bugingo, icyo mugenzi wawe wowe nyawe ukurimo imbere akeneye mugenzi wawe, ufite mugenzi wawe imbere muri wowe hano, uri mu mubiri, uri muri roho, uri no mu bugingo. Uwo mugenzi wawe reba icyo akeneye. Nureba izo nzira za apprentissage holistique, uri bwuzuze ibikwiye, igihe kizaguha ukuri. Ntuzarwana no kubiha ukuri. Ikindi navugaho, ahangaha ni inzira yo gukira no gukiza. Ni ukuvuga ngo umurwayi iyo akuri imbere ababara mu mubiri, ubabarana nawe mu mubiri. Iyo ababaye muri roho, ubabarana nawe, uramwumva, ukabasha kwiyumva. Uramutse urwaye gutyo, ugahita umenya ibyo wakenera kugira ngo umererwe neza, ugahita umenya ibyo akeneye kugira ngo amererwe neza. No mu bugingo nuko nguko. Ibuye izagufasha gukiritiva no kubaka neza no guhinga, kubiba ibyiza muri moi supreme yawe, muri wowe wo hejuru, muri wowe w'ikirenga. Ibuye rizagufasha ni amethyste, ububani buzagufasha no bwa cyprès murayizi. Indi affirmation ivuga ngo tout ce que je fais et tout ce qui m'advient contribue à l'épanouissement de la vérité, de l'amour et de la connaissance dans mon existence. Ibyo nkora byose n'ibimbaho byose ni bituma naguka mu buryo bwo kumenya ukuri, urukundo ndetse n'ubumenyi bw'ubuzima bwanjye. Iyo uko kuri, urukundo n'ubwo bumenyi, izo karite uko ari eshatu ni umushongi w'inama y'inzira y'umwuka y'ukuri ndetse n'inzira yo gukira muri rusange. Ikigizwe n'ukuri n'urukundo ndetse no kukimenya mu buryo bw'ukuri, byanze bikunze byubaka bya bindi bitatu: umubiri, roho n'ubugingo. Ahangaha nibwo uzatanga imbaraga ruremye zikurimo, uziha abari hanze yawe, kandi izagaruka. Ibyo byiza uzakora, ibyo ngibyo uko nguko wita kuri ibyo ngibyo bizagaruka byikubye inshuro nyinshi, kuko wabijugunye mu isanzure, bigaruka byikubye inshuro nyinshi. Hano uzakoreshe ububani bwa kunzite, uzakoresha ibuye rya kunzite, ukoreshe ububani bwa origano, ejo bundi twarayibonye. Indi affirmation uzishyiraho ni kuvuga ngo mes tâches quotidiennes me donnent d'amples occasions de prendre conscience de moi-même. Imirimo yanjye n'imihibikano yanjye ya buri munsi impa umwanya n'uburyo bwo kumenya uwo ndiwe nyawe. Ahangaha ushobora gufata umurimo wawe wa buri munsi comme mari nécessaire, nk'ikibi kiri ngombwa, hanyuma washaka nyine ukabikora, ukabyuzuza bikuvunnye, umurimo wawe ukawurangiza. Ahangaha bituma igihe cyose ukoresha muri wa murimo kiba gipfusa, kuko ubikora utabyishimiye. Ariko numenya neza gahunda ufite yawe ya buri munsi, niyo yaba irimo na bya bindi ugomba gukora kugira ngo nyine ubeho, ariko ukaza gushyiramo ibihe bitoya byo gutekereza ku byo urimo no gutekereza kuri wowe, umurimo wawe uzakuryohera. Ahangaha niho ubona umuntu ashobora kujya ku kazi agahera mu gitondo akora akagera nimugoroba, wamubaza isaa 7 zuzuye z'amanywa icyo yakoraga, ati simbizi nari ndi mu murimo. Wamubaza uti saa 9 se nagakibuka wakoze, ureka da, amasaha yahise adahari, ari mu murimo. Ariko biba bikwiye ko ukora umurimo ukigira inyuma ukawitegereza,
n'uwitegereza uramenya impamvu ukoze kuriya, n'ubundi iyo mpamvu ukoze kuriya urasanga hari ikintu ukeneye mu mubiri cyo kuba wawukora neza ukawusumburaho ukawujyana hejuru. Iyo retrospectivité, uko kwisubiramo ukabona gutera intambwe ukora ikintu mu bundi buryo no bundi ngiro itari ya yindi ya mbere, nibyo bikuzamura buri munsi mu buryo bwa meditation, concentration mu murimo wari wo wose ukora mu buzima bwawe. Aha niho akantu kose ukoze ko mu buzima ugakora neza, ugasanga umwe utabirimo arakora amasaha 12 akagera ku kigero cya 40%, wowe ugakora amasaha 4 ukagera ku kigero cya 90%, kuko urabikora en pleine conscience, urabikorana ugutekereza gufatika no kumenya uwo uriwe. Iki kiba ari ngombwa cyane, kubera yuko ibyo dukora byose iyo tutarimo imbere ngo tubitekereze, tubikora tudahari, bikarangira bituzuye tukagawa. Niyo mpamvu dukomeretswa n'abadashima ibyo dukora kuko twabikoze nabi. Ariko wabikoze neza ntabwo wakwirirwa ukomereka ngo ntibabishimye. Icyangombwa nuko wasubiye inyuma ukabikora neza, ukabiha umwanya ukwiye, ukabikorana umutima utuje, ukabikorana intekerezo zikumvisha uwo uriwe, warangiza ugashyira hariya. Igihe kizaba ukuri. Iyi pratique iba intensive cyane. Iyo ije nko mu bintu wiga by'amasomo ya nimugoroba, ibyo ukora muri weekend, uba urimo kwiga ukira. No kuvuga utangiye kwiga ugeze aha ngaha ukavuga uti ku isomo ubundi yewe rirandeba hehe, muri njyewe iri somo udahura naryo hehe, inzira ndimo mu buzima iri somo nzarikenera muke, ni gute naryiga neza, kuki ngomba kuryiga nk'umutwaro undemereye ngomba gutwara nkageza hariya, ni gute narijyana neza ndyishimiye, ni gute naryumva neza mu bundi buryo, ni gute ntarifata nk'igihano, ni gute ntarifata nk'igihano, nkareka kurifata nk'igihano, nkarifata nk'ikintu cyangombwa nkeneye mu mubiri, muri roho no mu bugingo. Ububane buzagufasha kugira ngo ibyo ukora byose bikuryohere kandi ubikore mu gihe gitoya kandi ari byinshi cyane. Ni koronarine, ibyo nibuye uzakoresha. Hanyuma ububane ni mire na manti. Affirmation yindi ushobora kwishyiraho nivuga ngo je tiens soigneusement compte des indications de la force créatrice pour la planification de la vie. Ibyo imbaraga ruremyi zinyereka kandi zinyoboramo ndabiha agaciro cyane kugira ngo umugambi w'ubuzima bwanjye utungane. Hari amakarita ya chakra tujya dukoresha n'amaoracle de sagesse n'ibindi bishobora gutuma umenya imbaraga ruremyi icyo zikuyoboramo mu buzima bwawe bw'uyu munsi, n'icyo wakagombye kuba ukora uyu munsi, wayobye bingana iki, niyihe misiyo y'ubuzima wakagombye kuba urimo uyu munsi, ni gute uwo muri kumwe mu buzima mwuzuzanya, n'iki cyiza ufite wamuha. Ahangaha biza no muri physique, muzarebe ya théorème de Bell, aho bavuga ngo tous les événements sont liés et s'influencent mutuellement. Ibintu biriho byose biruzuzanya, bigiranaho ingaruka nziza cyangwa mbi. Ahangaha no muri shamanisme turabikoresha. Nta kintu na kimwe kidafitanye isano n'ikindi, ntibazababeshye. Tuzabireba mu minsi mikeya, ariko mu kanya ndanabivugamo muri iki kiganiro cyangwa no mu kindi kiza gukurikira ndaza kubivugamo. Urugero, nubona ikintu kibaye hariya ku muhanda
ntuzavuge ngo biriya ntabwo bindeba, uribeshye cyane. Birakureba 100%. Buri kintu kiri hano mu isanzure kirakureba, kandi buri kintu kiri mu isanzure ntikikureba mu bundi buryo. Gute? Umusazi yambutse umuhanda, imodoka iramukubise iramwishe, uravuga ko bitakureba, ariko nayo wasara. Kandi imodoka ntabwo zigonga abasazi gusa, zigonga n'abazima. Nufata umwanya wo kubitekerezaho, uri bumenye ko ushobora kuba ari umusazi kurusha. Hagati y'umusazi n'imodoka n'umushoferi, ushobora gusanga ari umushoferi. Kuko niba umusazi yagendaga atazi ikiri imbere n'ikiri inyuma, atazi igipfa n'igikira, utwaye imodoka yarafite icyambere, direction yo kuyobora cyangwa steering yo kuyobora, akamukatira agaca ku ruhande. Yarafite feri, ntiyayihagaritse ngo ahagarike imodoka ye. Ariko ikindi imitekerereze y'uwari utwaye imodoka yari iri hehe? N'ibitari hari, wowe ntabyo ujya ukora udahari. Hanyuma se ntabwo wumva ko iyo mpanuka nawe kureba, ko ejo ushobora gutwara imodoka utameze utyo, ukazayitwara neza ku buryo n'umusazi najya mu muhanda wenda ari we wakugonga wamaze guhagarara, ariko ntuzamugonge. Kugonga umuntu ukuri imbere bigaragaza imitekerereze yawe ukuntu imeze. Ufite icyuma ushobora guhagarika, gifite feri, gifite direction, gifite ibintu byinshi, ugifite n'ihoni, gifite n'amatara, ariko ntabyo wakoze. Warura ahandi. Hanyuma wowe sasa ubibonye bibaye hariya aho bikureba, first nawe ushobora gusara. Ariko utanasaze zirakugonga, kuko abagonga n'imodoka bose soko ari abasazi. Ikindi nawe ushobora gutunga iyo modoka, kuko uyitunze ntiyayivukanye, nanapfa ntazayijyana. Hanyuma wowe umunsi wayitunze, ibitekerezo byawe bizaba biri hehe? Ntuzajya uyitwara utekereza ijipo ugiye kuzamura ukagonga isoko ryose ukarica hejuru. Ntuzatwara iyo modoka utekereza ipantaro ya runaka igiye kumanuka ukakserera nk'ugiye mu ijuru, kandi ujya mu mikunjo no mu mihanamo y'ipantaro. Ikibaye imbere yawe, jya ufata umwanya ugitekereze, uzasanga kikureba. Icyo ari cyo cyose gifite isomo cyaguha, gifite aho kikureba, gifite n'aho kikwigisha. Ibuye izagufasha muri iyi nzira ni lapis lazuli, ububani ni galbanum. Hanyuma iyi chakra iba haruguru y'izuru rishingiye, ryaka rijya imbere, kandi riba hagati y'ibitsike bijya iburyo n'ibumoso, irimo hagati. Ikoresha polarite y'imbaraga za yin, ntabwo ari yang, ni yin. Ifasha umuntu kumenya inzira ye y'umwihariko mu nzira ngari cyangwa rusange y'isanzure. Ifasha nanone kandi ingingo z'umubiri gukorana, nicyo bita metabolisme du corps. Kumenya umwanya wawe w'umwihariko muri buno buzima, kugira icyo bita pensée intuitive et holistique, gutanga no kuyobora imbaraga mu buryo bwo mu mwuka, kurema ukuri ukoresheje imbaraga z'imitekerereze, kugira imbaraga zo kugira amayerekwa, guhanura, no kugira accès ku cyo bita chronique akashique. Kumenya inzira zose waciyemo mu buzima wagiye ubamo bwabanjirije ubu ngubu, kumenya aho ugeze mu kwiga, kumenya icyo bita izo memoire akashique, kuzigeramo accès, ukinjiramo ukamenya uti mu buzima bwahise
natsinzwe muri ibi, uyu munsi naje kwiga ibi, ariko hari ibyo natsinzwe ubushize ndimo gukosora. Ese mbigeze he mbikosora? Ese ni ibihe natsinzwe ubushize? Mbere yaho ni ibihe natsinzwe? Ni ibiki bigomba kunsinda? Ni ibiki? Ni nk'umunyeshuri ukora konteranda akavuga ati mu mwaka wa mbere wa segonderi natsinzwe ibi, wa kabiri nza kwiga iki n'iki ariko hasigara aka, none ngeze mu wa gatatu aka kantu karangoye, agasubira mu makaye yo mwa mbere akakumva neza, no mu ya kabiri nawe mu mwaka wa kabiri, mu mwaka wa gatatu agahita agasobanukirwa, mu mwaka wa kane agatsinda, wa gatanu agatsinda, wa gatandatu agatsinda. Nguko uko iteka inzira yose urimo uba ukwiye gukora feedback yo kugira ngo urebe icyo ufite, icyo wataye, icyo wakagombye kuba ufite, hanyuma icyo uzasanga ufite umenye ko ushinzwe kugitanga kugira ngo kikugarukire cyabaye cyinshi, ushinzwe kugitanga. Organe na fonction y'izo organe ni amaso, yo ikoresha nk'uko twabivuze, amatwi, izuru, cervelle, système nerveux central, hypophyse, mémoire na bulbe rachidien, nyine byose nk'uko twabibonye. Iyo ni chakra ya gatandatu, kandi noneho ikaba ariyo yitwa ajna, ariyo y'ijisho rya gatatu. Ahangaha nagira ngo mbagezeho ibintu bigera kuri 11 bishobora kukwereka ko ijisho ryawe rya gatatu ryafungutse, cyangwa chakra yawe ya gatandatu yafungutse. Akenshi na kenshi iyi chakra iyo ifungutse ishobora gufunguka gato y'umwanya mutoya kongera igafunga, ishobora gufunguka ku gihe kirekire waza bivamo kongera igafunga. Iyo uri muri meditation, iyo urimo wumva za ndirimbo nka za ndirimbo nabahaye zifungura ijisho rya gatatu, za ndirimbo se zikujyana muri voyage astral, za rituel se ukoresha mu buzima busanzwe, iyo ugiye no guhanura hari ukuntu byumva. Ikintu cya mbere ni ukugira igicuro hagati y'ibitsike, ukumva ni nk'umuntu uri kugukoramo hagati agukozaho urutoki, ukumva hari igicuro kiri hagati y'ibitsike byombi, hano hejuru hagati mu gahanga, hano sino hagati mu gahanga, hano hagati y'ibitsike, ik'ibumoso n'ik'iburyo hagati, hahandi mujya mubona abahinde bakunda gushyira akadomo gatukura cyangwa k'umukara cyangwa k'umweru hano mu ntuza mu gahanga, ukumva karimo karanyaganyaga nk'aho umuntu ugira gute uri kuhakora, nk'aho ari akantu kagukozeho, kurya kenshi na kenshi unahashima kugira ngo ni akantu kakugiyeho. Iki ni ikimenyetso cya mbere kikwereka ko iyi chakra ya gatandatu cyangwa ijisho rya gatatu ririmo rishaka gufunguka cyangwa se ryafungutse. Icya kabiri, ugira ikintu cyitwa alimentation consciente. Abantu bafite chakra ifunze cyane, ikindi kintu bajya bagira ni ukurya bugurubi. Arafata ibintu, inyama zikaranze avange n'umuceri ukaranze, avangemo n'ifiriti zizuye amavuta, cyangwa n'imboga z'ifiriti, ararya ibiro n'ibiro by'amavuta, ntabwo areba cholesterol, ntabwo areba iki, haba harimo n'ubujiji, kwa gukeka ko ari bwo busirimu n'ibindi. Ikintu kikubwira umuntu cyangwa ikintu kikubwira ko nawe ubwawe chakra yawe ya gatandatu ifunguye cyangwa itangiye gufunguka, cyangwa se iryo jisho rya gatatu ritangiye gufunguka, ni uko wita ku mirire yawe. Ntabwo wongera kuyagatwa ibyo ubonye byose, ntabwo upfa guconshomera bya bindi byose, za produit cosmetique wishyiraho zikwangiza, bya bindi ugenda urya biri cancerogene n'ibiki. Reka utangira kurya ibintu bya ngombwa bigufitiye akamaro. Icyo nicyo bita alimentation consciente, kuko ibi ngibi bikora icyo bita restructuration cellulaire et énergétique, birongera bikarema
uturemangingo twawe ndetse n'imbaraga zatwo. Icya gatatu kikubwira ko ifunguye nicyo bita faculté de perception au-delà de la dualité. Ahangaha niho utangira kumenya yuko umucyo n'umwijima nta na kimwe ukwiye gushima kuruta ikindi cyangwa kugaya kuruta ikindi. Kubera iki? Ahangaha ubona ko utari kumenya umucyo udaciye mu mwijima. Umenya umucyo nuri mu mwijima, nuva mu mwijima ajya mu mucyo. Donc umwijima ufite icyo wakumariye watumye umenya umucyo. Sasa noneho wowe utagira guca imanza ukavuga uyu ni umugore, abangaba niko bameze bamera uko, uyu ni umugabo aba niko bamera bameze uko. Imbaraga runaka zikora uko. Ngenda shaka izi, hari igihe gishyirwaho urugero ruri hafi. Akenshi tujya tuvuga yuko ngo Imana ariyo yateje ibigeragezo runaka byatugezeho. Mensonge, byo kubeshyera Imana. Imitekerereze yawe wowe ubwawe bwite ihamagara negativity. Ya negativity kaza yikusanyije ije kukwigisha ikintu runaka. Ni ukuvuga imitekerereze yawe yerekana lacune zikurimo. Uburyo utekereza byerekana ibyobo birimo ubusa, ibyumba birimo ubusa byakagombye kuba birimo inyigisho. Ya mitekerereze yawe ihamagara imbaraga ziri negatifu runaka zikaza zije kukwigisha. Nuko gukubona umuntu yari afite nk'akazi keza, imitekerereze ye ikocamye igatuma akavamo, agahita yinjira akagenda mu bindi, yajya mu bindi bikahinduka bibi, akamara igihe runaka arimo yiga. Kwa kwiga avamo akomeye akajya gukomeza n'abandi. Ibizajya bibageraho mujye mwitonda kuvuga ngo nuko Uwiteka yabishatse. Iryo jambo ni uguca imanza byihuse. Ibi ngibi, iyi faculté de perception au-delà de la dualité byongera nanone icyo bita la perception, l'intuition et la prémonition. Perception ni uburyo bwo kureba ibintu ukabimenya. Intuition ni ukubyumva ukabimenya kandi biri hakurya y'imyumvire isanzwe. Prémonition ni ukugira imitekerereze ituma umenya ibigiye kuba cyangwa se inzozi. Ahangaha niho usanga nta tandukaniro riri hagati y'icyo nakwita l'observateur et l'observé. Nta tandukaniro riri hagati y'uwitegereza n'uwitegerezwa. Icyo witegereza wowe uritegereza, ikindi kiritegerezwa. Nta tandukaniro riri hagati yanyu mwembi. Usanga nta tandukaniro riri hagati y'isi yacu dutuyeho mu mubiri n'ibindi byose biremwa biriho. Usanga nta tandukaniro riri hagati yawe na rubanda yindi cyangwa sosiyete yindi ubamo. Wowe hano uri umwe, ariko wowe umwe ni wowe, bariya benshi ubona bari hariya, bari abantu bose ni wowe, kandi bariya bose ni umwe ni wowe. Ahangaha nubona ko nta tandukaniro riri hagati y'uwaremye n'ibiremwa bye. Ahangaha niho ubona yuko ibintu byose bigenda byishyira mu buryo. Niho ubona ko wowe umwe uri isanzure ryose muri rusange. Icya kane, ugira icyo bita ouverture à la synchronicité. Utangira kwita ku bintu. Urugero, wareba ku isaha ubona ari 4:10, ubwombi hari 10, ukumva hari ikintu bikubwira, ukumva hari icyo bivuga, ukumva hari ikintu ushaka kumenya bisobanura. Nibwo utangira kwita no kuri numerology, imibare runaka ugasanga utangiye kwita ku cyo ibisobanura.
ukareba mu buzima ugasanga aho wowe umubare 9 ejo baguhamagaye saa 9 hari ku itariki 9 wahageze gutyo uzahembwa 90,000 gutyo. Hari ibintu birimo bigenda biba. Ahangaha nibwo umenya ko nta coincidence cyangwa hazard ibaho. Buri kintu cyose gifite icyo kiberaho, buri kintu cyose kigira impamvu, nta gihubuka kikubita aho ngaho nka hazard ntabyo. Hanyuma icya gatatu kubwira yuko agina yawe ifunguye ni capacité yawe ya mémorisation, concentration na méditation. Ubasha gufata mu mutwe mu buryo bufatika, ubasha gukora concentration cyane na meditation cyane. Ahangaha niho uba wibaza ku ntego y'ubuzima bwawe ni iyi. Ni iki cyakuzanye? Icyo wabonye cyakuzanye ni cye kindi wakongeramo kugira ngo bigende neza. Icya gatandatu, kugira une sensibilité très forte ku kintu kijyanye n'amajwi. Donc umuntu nk'indirimbo zikavuga ukagira handi hantu uzumvira abandi bantu batazumvira. Amabara, wareba amabara ukabona ni meza cyane mu bundi buryo. Amasomo wayiga ukayiga mu bundi buryo abantu badashobora kuyiga. Ibara ukarireba ukumva rirakujyamo, ukumva ibara rirakubwira. Indirimbo yavuga ukumva irimo irakuganiriza nk'uko waganira n'umuntu n'ibindi. Icya karindwi, iyo iri jisho rya gatatu ryafungutse ukunda kurwara ahangaha mu gahanga aho riri, ukunda kumva haremereye. Ahangaha ni kundarini, niza mbaraga zikurimo hasi ziba zirimo zizamuka zifungura chakra, zimwe zizifungura, izindi zikora nk'by'umurengera zizimanura, rééquilibrage, ndetse zinasukura, zikora icyo bita nettoyage énergétique. Kundarini isukuza imbaraga ivanamo imyanda igize izo chakra, iri muri za chakra, izifunze izifungura, izifunguye by'umurengera izigabanya ikazishyira ku gikero gikwiye. Aha ukunda kurwara mu gahanga ukumva urwaye umutwe hano hafi ku bitsike. Ikimenyetso cya 8 nuko ubona indi misiyo y'ubuzima. Ahangaha uba umaze gutsinda, utangiye kwanterina ku buzima bw'ikindi gihe. Nukuvuga ngo niba wagomba kuzagaruka kwiga ikintu runaka, icyo wari waraje kwiga muri ubu ngubu ukagitsinda, utangira no kwiga icyo ubuzima butaha. Izo nizo nzira mujya mwumva ba Enoke baciyemo, akaza rimwe agahita atsinda kuko yarahageze akora ibikwiye, yiga ibyo yakagombye kwiga ibinyagihumbi runaka, arimuka ahinduka Metatron. Icya 9 ugira ariko tukiri ku cya 8, umenya impamvu ya buri kintu kiriho. Ikintu cyose kiriho umenya impamvu yacyo kandi ukayubaha. Umenya misiyo yawe wagombaga kuzakora mu bundi buzima ukayitangira, bityo ubutaha wazaza ukaza uri powerful, uri hejuru cyane. Ahangaha niho ushobora kureba ugasanga umuntu azi ibintu byinshi cyane, ukibaza aho yabikuye, yabyize imyaka ingahe, yabikuye hehe. Ibyo ngibyo nibyo nigeze kwigisha mu kiganiro byitwa Rezaki. Rezaki ni ibintu wabashije kugeraho mu buzima bwawe bwa kera, n'ubumenyi n'ubwenge wize mu buzima bwahise, hanyuma bikakubamo mu bugingo bwawe, wagaruka kubaho ukavuka ubizi. Wamara gukura umaze kumenya kugira icyo bita pleine conscience, ufungutse bya bintu bikisuka, ukabyongeraho utundi dukeya wiga, noneho ugasanga uri hejuru cyane mu bumenyi cyangwa mu bwenge runaka, atari ukurusha abandi ubwenge, ahubwo ari uko ukoreshejwe n'uhoraho. Tujye duca bugufi. Icya 9 rero ugira icyo bita rêve lucide et intense. Ugira inzozi ukabona ni ibintu byariho, ukabona ni ibintu
ni ubuzima nyabwo, ntabwo ari inzozi. Ahangaha niho urota inzozi hanyuma ugakanguka ukazitekerezaho ukongera ugasinzira zigasubiramo neza uko zagenze, ndetse bikaba byaba n'inshuro 3. Izo ni inzozi riside, donc zikubwira ikiriho, ikigiye kubaho, ikizaba ejo. Hari n'izo ugira uri maso ukicara ukareba gutya ugahita ubona ibintu kandi bigasohora. Ibyo bijya kumera nk'amayerekwa, kwa kuba umuntu atwarwa n'agatotsi agahita abona ibintu. Iryo ni iyerekwa. Ariko ikindi cyo uba unareba ukabona ibintu ukaruta uri maso, kandi bikaba bifite imbaraga nyinshi cyane. Icya 10, les pouvoirs psychiques telepathique ziba ziri hejuru cyane. Ni ukuvuga ngo usanga ufite imbaraga mu mitekerereze ziri hejuru ku buryo ugira bwa bushobozi bwo kuba wavugana n'umuntu adahari, ukagira clairvoyance, kurondora no kumenya ibintu uko bimeze, clairaudience, kumenya kubwira abantu bakumva ibintu mu gihe abandi babivuga bikabananira, perception extrasensorielle, ni ukuvuga kumva ibintu bidasanzwe biri hakurya y'ibisanzwe, kumva ibintu bidafatika biri hakurya y'ibifatika, kumva ibintu bitari mu buzima bugaragara biri hakurya y'ubuzima. Ahangaha niho umuntu iyi capacité ni nziza cyane, ni ubasha kwantisipa ku buzima. Ndibuka kera ndi umwana, songa mbere bivuze kandi se no kurondogora, twararyamaga mu gitondo nka saa 12, data akaza akadukomangira akambwira ati uyu munsi washaka kujya mu mujyi, ati ujyeyo ariko ntugende na tagisi, ugende n'amaguru, ugende hakiri kare. Ubwo iyo yambwiraga gutyo, niyo tagisi yahagararaga ngo impera ifite sinayijyagamo, ntayo najyagamo. Nabaga nzi ko hari icyo yabonye ntagomba gutusha. Niba mama ambwiye ati ugiye ku ishuri, akambwira ati vanamo imyenda genda ukore biriya, najyaga kumva nkumva abagiye ku ishuri cyangwa se iki baragarutse ngo bababwiye ngo nibitahire. Haba hari ikintu kibi kizaba ejo, byose ugasanga ababyeyi barabizi. Iyi ni capacité psychique, ni pouvoir psychique ziri hejuru cyane. Ni ibintu bizwi yuko data yakubwiraga yigeze kumanuka kumbwira ibintu byagombaga kumbaho imyaka 10 n'ingahe, imyaka 19 nyuma, kandi biraba. Arambwira ati igihe iki niki ibi nibi bizakubaho, uzaba ufite imyaka iyi n'iyi kandi uzaba ufite umwana w'umuhungu. Ibyo ngibyo biraba. Amase urambwira yuko ubwo hariya ngo n'ubupfumu niko mubyita, uzapfumaguze nk'uko yabikoraga, amugeze kure. Cyo ni cya 10, aho umuntu aba afite imbaraga zo kwanterina, zo kwantisipa ku buzima, agahagarika ikintu kibi cyari kigiye kubaho. Ahangaha niho ubwira umuntu uti ibi bintu ugiyemo biri fake, va mu mwanda. Ati wapi? Ukamubwira uti nugera imbere uragwa hariya, ati nta kibazo. Ariko yamara gushyikirwa ukabona ntacyo kimumariye kandi waramubwiye ntiyumva. Nigeze kubwira umwana twiganaga, ndamubwira nti Alphonse, ndakwinginze hari ahantu ntukajya ujya kunywa y'icyayi. Arambwira ati ibyo ngibyo ni ishyari wagize kubera yuko ngenda bakanyihera icyayi cyo buntu. Bukeye asubiyeyo baramuroze. Alphonse yarapfuye mu mubiri. N'umwana nakundaga bitondaga. Icya 11 kikubwira yuko ijisho ryawe rifunguye, cyangwa shakara 6, nuko ubona ukuri kw'ikintu muri buri kintu cyose. Iyo winjiye ahantu barimo bigisha ijambo ry'Imana, urahagera ukitegereza ugahita ubona ibyo ari byo. Iyo winjiye ahandi barimo bavuga ibiki, urinjira ukamenya ibyo ari byo. Iyo umuntu ari hariya arimo yigisha ibi nibi mujye mubikora gutya bizabagira umumaro, uramwitegereza ugahita ubona ikimugenza ukigendera. Ukuri kwa buri kintu urakubona. Uje akubwira ngo aje kugusura, akuryarya cyangwa agira gute, urabibona. Uciyeho akakuvuga akwishimiye cyangwa akakuvuga kwanze, urabibona. Ubona ukuri kwa buri kintu.
uwo muhagararanye iyo arimo akubeshyura mwitegereza ukabibona ukavuga uti nk'uyu nguyu ari mu make ukigendera. Uwo muhuye yakubeshye wo gutyo ubona ukuri kwa buri kintu uko kumeze. Ibyo byose ni ibintu bana buhoraho mushobora kugeraho nta myuka muhamagaye ntaki, ni uguhindura imitekerereze mukava muri izo nzira mwarogewemo z'imyemerere ifunganye y'amadini itwigisha Imana izaturimbura kandi ngo igira n'urukundo, iha n'umuntu umwana ikamubwira kujya kumwica ngo irimo iramugerageza. Ubwo ni ukuvuga ko itarizi n'umutima we kandi ngo izi byose. Njye narumiwe. Uhoraho w'ukuri, Uwiteka usumba byose, ise wifite imyuka byose abarinde.